Burya isukari ninzi isukari mwimerere iboneka mu binyampeke iboneka mu mbuto ndetse no mu bindi byo kurya turya mu binyamisogwe n'ahandi mu mata igira akamaro umubiri ubuki nabwo bukaba akarusho reka nongere mbabwire nti bavandimwe ubwoko bw'Imana ububuki ni bwiza reka imbaraga y'Imana idukundisha ibyo yaduhaye kugira ngo nubwo twahura n'ibibazo ariko tuye duhitamo ibyatugirira akamaro mbese mwene data muvandimwe urumva butakugirira akamaro ubuhisemo nibuje mu mwanya w'isukari iyo tuzavuga ibyawo butaha kuko narimbabwiye kubuki akamaro kabwo ariko hari ibindi bivangwa n'ubuki bikagirira umubiri akamaro nubwo ari byinshi ubona avuga wenda ngo nk'amata kavuga romari kavuga na sezame nabyo ngiye gusa naho mbabwira ko iyo byavanzwe n'ububuki icyo bimara ariko nabyo mbanje kubabwira akamaro kabyo wenda ndavuga ibintu bibiri sezame nyongere ukuvangwa n'ubuki mbanje kubabwira umumaro wayo nongere mbabwire soya kuko ubuki buvanzwe n'ibi bintu ku ruhande rwa mwene munda bukoresha kugira ngo bashe kuyubakira ubwongo dore mu turi mwisi yugarijwe n'ibibazo ibihombo ndetse abaturwa nabi kugira ngo umuntu abe mwisi yihanganye ububuki ajya amenya kubukoresha ariko amenye n'ibyo yabuvanga nabyo simbivuga byose ariko reka mbabwire nanone sezame ku bwongo niyo buvanze na bwa buki icyo byakumarira dore sezame rero natwo imbuto zayo tayivugaho tuvuge n'amavuta yayo nuko twabivanga n'ubuki rero imbuto zayo ni inyubaka mubiri ikomeye ikoresha ubwongo cyane itera imbaraga kandi gatera kwituma neza nayo yongera amaraso kandi itera umutima gutera neza ifite vitamine B ya mbere B ya kabiri ya gatandatu ya cumi na kabiri vitamine E na H ni ibyo kurya bibereyeho kurinda imibereho ya none itera guhangayika kandi igarura ubuyanja mu muntu irakize muri lecithine muri vitamine E n'imyunyu mwimerere nka calcium magnesium silice na fer iyi sezame ifite inyubaka mubiri kuri 22% ishobora gusanura no kubaka impagarika y'umuntu yose iyo wariye umuceri ukarya nanone na sezame uburiye neza sezame ni ibyo kurya by'ubwongo yewe n'imvubura zikorera imbere izo bita gland endocrine ndetse na hypophyse na epiphyse na thyroïde foie na rene uzi imvubura zo mu bwongo thyroïde foie n'umwijima ndetse n'impyiko n'imitsi yumva kuruta ibindi bintu byose kuri izindi ngingo zose ndabibabwira nti ni nziza iyo wayiriye sezamu ukarya n'umuceri mu bihugu bimwe na bimwe amavuta yabyo barayabona ku bwinshi ariko nini wacu turayabona ariko n'impeke zazo utwo tuntu twa utwo duheke twatwo uri ikiko kimwe wariye umuceri byaba ari byiza mbibutse ko kubera ifite amavuta ntiribwa nimugoroba twigira imbere rero mu by'ukuri ikenewe ku bantu bose bakora imirimo y'ubujijuke n'abakora imyitozo ngororamubiri n'abagore batwite kuyikoresha mu gihe buri gihe bivugurura abarwaye intekerezo n'abahora bacogoye kuva kera rero izwi nk'izi gutanga umucyo mu ntekerezo no gufata mu mutwe yiswe ikiribwa cyugurura ubwonko iyi ni sezame rero kuyivanga n'ubuki ni amahirwe akomeye bitewe n'uko nanone bwa bwonko bifasha ubwonko nk'uko twabonye ubuki n'iyi ngiyi sezame igafasha ubwonko iyo uyivanze n'ubuki umubiri wawe uba utangiye kuvugurura ubwonko bwawe buvuguruye imbaraga z'intekerezo imbaraga z'impagarike imbaraga zo kwiyumvisha imbaraga zo kureba kure uzibona muri ibi bintu bivanzwe
rero umurimo wayo nuwo kuvugurira ingingo zigize ubwonko imitsi yumva n'imvubura zikorera imbere muvandimwe ububuki wabuvanga na sezame utese ute ushobora mu byukuri gukora salade yaba ari yama mu gihe cy'amanywa cyangwa se mu gitondo ugashyiraho ubuki ugashyiraho ikiyiko cy'ubuki n'ibiyiko bibiri by'amavuta ya sezame ubwo ukaba uburiye muri salade umuntu ushobora gufata ikiyiko cy'impeke za sezame ugashyiraho akayiko gato k'ubuki ugakoroga ukavanga maze bwa ya sezame ukayirya ubuki bwawe wavanze niyo sezame wateguye dore ko babanza kuyoza bakayungurura ikunze kubamo imisenyi maze ukayanika iyi maze rero kuvanwamo imyanda noneho wajya kurya mu bagize umuryango niba ari abantu bagera muri batanu bashyiramo wenda tuyiko dutanu cyangwa se bya bindi binini umwana ukamuhaga gato cyane nawe ukarya cya kindi iyo bivanze n'ubuki ushyizemo ikiyiko cyangwa ikiyiko kinini cy'ubuki cyangwa bibiri umuryango ukajya ufataho akayiko gato cyangwa kimwe kinini abagize umuryango nk'abakuze abo tukabaha gato cyane bakabirya ubagiriye neza cyane rero ubwongo uba ubwubakiye maze ibigucogoza ibikubabaza ibigutera kwivumbura kwibuka ibi wagiriye wagiriwe guhangayika ibyo ushaka gufatira imyanzuro kugira ngo ubwenge buse naho bukingutse cyogerageza kwiyitaho kuko burya umuntu ashimirwa ubwenge afite mu bihe bigoye nk'ibi ngibi dusaba kwitwararika no guhagarara neza no kumvira ibi abadafite ubwonko buzima bishora mu bibagwa nabi ni nayo mpamvu dukeneye kumenya ngo buno buku wabuvanga na sezame yaba yigiriye neza cyane reka twigire imbere wabuvanga na none na soya ariko se soya yo yabimaze iki reka tubanze tunarebe icyo waje ubuvangamo buhoro buhoro uri insanganyamatsiko ivuga ngo akamaro k'ubuki twakabonye iyo bivanzwe n'ubundi n'ibindi n'ibimera byatumarira iki twebwe abakeneye kugira ubwenge bakeneye kureba kure abakeneye kugira imishinga inoze abakeneye kubana neza n'abandi abakeneye kwirinda guhangayika abakeneye amahoro yo mu mutima abakeneye kuruhuka no gusinzira no kutagwa agacuho ibi baje babizirikana cyane reka rero tumenye ngo na soya ishyushya umubiri ikawubaka nayo igakomeza ubwonko itera imbaraga nayo itera kwituma neza kandi yoza umubiri itera imitsi gukomera noneho ikomeza amenyo amagufa igatera umutima gutera neza ikindi itera umucyo mu maso yongera amaraso irema amaraso kandi ikayakiza ifite akamaro ifitiye akamaro umusatsi n'inzara n'uruhu reka nongere nibutse abantu bakunze kumera uruhara vuba mujye muyiyambaza hepfu irema imisemburo ikenewe mu mubiri ndetse ikanayubaka isohora imyanda neza ikoresha neza urwagashya n'imyanya ndangagitsina y'abagabo ishoboza ingingo kwirwanaho iyo muri nguma zigaragara n'izitagaragara yongerera umubiri ubudahangarwa ituma ubwenge bw'umuntu buhagarara neza itera inzira z'ubwenge kugenzura ibyo byose ibikora yiyambaje zinke yibonekamo ikoresha neza umuhogo inyuze muri iyode reka duhagaze ahangaha bavandimwe muduteze amatwi burya ibidufitiye akamaro ntabwo ari kenshi dukunda kubigaha natwe ubwacu uwagira ngo duhitemo ibitugirira akamaro ndasubira muri rya somo twasomye mu gitabo cy'abakorinto ba mbere gatandatu n'ibice cumi kugira ngo kuri iyi nsanganyamatsiko y'ibyo tuganira inshuti yanjye hitamo icyiza cyakugirira akamaro uyu Pawulo abivuga mu bakorinto ba mbere icumi makumyabiri na gatatu nubwo twemererwa byose ariko ibigira icyo bitumarira si byose byose turabyemererwa
koko ariko ibitwungura si byose. Gatandatu umurongo wa 12 byose ndabyemererwa nyamara ibingirira akamaro si byose. Byose ndabyemererwa ariko sinzategekwa n'ikintu cyose. Nshuti wabaye imbata y'itabi, nshuti wabaye imbata y'inzoga, uje ubona ikikungura mu buzima bwawe ari ikihe? Mbese kuki utashaka icyiza uretse icyakugwa nabi? Ni niyo mpamvu tukiri muri ibi bintu byatwungura. Ndagira ngo uyu mwanya dufashe tubabwira ubwiza bw'iby'Imana yatugeneye. Murabona ko ububuki bwa Yesu yarabukoresheje, ububuki Yohana yarabukoresheje nk'integuza ya Yesu. Ububuki mu by'ukuri Imana yabugaburiye Abisirayeli mu butayu. Ububuki bwahembuye Yonatani inzara ari muhitanye, ari bumutera imbaraga. Reka nongere mbabwire nti bitewe n'uko ubwonko bwacu bukenera umwuka mwiza, bugakenera isukari, ariko cyane cyane umwimerere, bugakenera ndetse iyo sukari bugakenera n'ibitotsi gusinzira, ubu bwonko yukoze imyitozo ngororamubiri, ugakoresha ubuki, urasinzira neza, ukaruhuka, bikurinda amahane, bigutera kwiyumvisha. Ariko iyo buvanze na cyangwa tugiye kubibabwira mu bizirikane, vitamine zayo rero B ya mbere, B ya kabiri, B ya gatanu, B ya gatandatu, vitamine E na A. Nicyo kurya cyuzuye kihuta neza mu gifu kandi gitera imbaraga, ni gitera imbaraga. Inyubaka mubiri zihagije ziri muri yo kuri 97% ariko lizine ikaba ari nyinshi, iyirimo ni nyinshi cyane. Rero umurimo w'iyo lizine ni ukuvugurura amaraso ashaje mu mubiri, zigatuma kalisiyumu ikwirakwira neza, maze ikikurikiyeho imyanya inoza ibyo kurya nayo igakora neza. Ifite nayo ibyo bita resitine, ikagira n'imyunyu umwimerere n'amavitamine, kandi ubutare bwayo nanone gukwirakwira neza butaruhanije. Nicyo kurya abantu benshi gihabwa ndetse n'abarwaye diyabete. Nshuti mwene data, mushiki wanjye, jukunda gukoresha soya. Reka nongere mvuge nti kubwo gukungahara kwayo bituma itemerewe kuribwa ari nyinshi. Nibyo kurya birinda umunaniro, irakenewe cyane ku barwaye indwara zibabuza umunyu n'abafite amavuta menshi mu mubiri. Ni byiza gutoranya ifu yayo ikiri umuhondo, niyaba ari nziza cyane ku mitsi. Amavuta yayo arakenewe ku barwaye imitsi yumva. Ntabwo amavuta yayo akwiriye gutekwa, nibura ushobora kuyakoresha yari meza taravangiwe, ukayashyira kuri salade mu myanya ishinzwe kuyagarika. Mu by'ukuri yakoresheje aba ari byiza cyane. Rero iyi soya ni nziza cyane. Reka nongere mvuge nti iyo bayatetse baba bagabanije ubushobozi bwayo kandi yihagije. Arakungahe rero muri vitamine A na E, afite ubushobozi bwo kuzibura imitsi yazibye ahwanye n'ay'ibihwagari. Rero reka nongere mbabwire nti iyi soya ni nziza. Dushobora mwene muntu ukeneye kugubwa neza tutararenga ahangaha, ababyeyi n'abakobwa bayikoresheje, ababyeyi bonsa, abakiri batoya, wayimenyereje uhereye mu buto bw'igitsina gore, yageze igihe cyo gucura mu by'ukuri. Ntabwo byabimenyetso bikunze kugaragara ku bacuze. Ubwo ndavuga ngo nka bimwe wenda twavuga umunaniro, icyokere, kwa kubira ibyuwa bya bindi bita siwere difize, buffet de chaleur, iko kuzana ibyuka imbira yungu, uku kumva uri gushya, kwiruhutsa, kunanirwa ubusa busa, kumva ucitse umugongo, ibyo nabyo bigenda bigabanuka.
rero abantu bakoresheje soya reka mvuge ndi amata yayo nayo ashobora gutunga umwana akabaho neza aya mata ya soya arakenewe cyane kubana ku bantu bakuze iyo avanze n'ubuki atera bitera gusinzira neza ububuki buvange n'amata ya soya maze uyanywe nimugoroba ku bantu bagiye bagira ibintu byo kubura bitotsi biri abita insomni kurara babara amasango buracya ryari iyo wabuze bitotsi ukanywa amata yayo nibura bavanze na romari ku bantu batagira umuvuduko nimugoroba ujya kuryama ukumvura ruhutse neza ibitotsi bikaza ari byinshi byinditwe ibikoresheje mu gihe kingana n'iminsi 15 ibitotsi byawe byongera kugaruka kuri gahunda bimeze nk'iby'umwana rero mu byukuri tigarukira aho ngaho n'icyayi cyayo ifu yayo ukayikaranga bambe soya ukazikaranga ukazishesha noneho ugatangira ukaziteka mu mwanya w'amajyana ugakoresha icyayi cya soya ukavanga n'ubuki nabyo biragufasha cyane iyo nanone ukoze icyo bita tofu niriya bita soya meat ni inyama za soya ubwo kubazi kuzikora kubanteza amatwi barabyumva ugiye ukoresha inyama nangwa se tofu gatatu mu cyumweru aya mahirwe twavuze kuri soya yakugirira akamaro ibi rero nabyo kumata ya soya uyavanze n'ubuki uruhura ubwongo uribuka wumva ufite amahoro mu ntekerezo kwinanirwa bikabura ibyo bita gufata mu mutwe bikaza ibyo bita nanone kwiga gukurikira ibintu udacogoye uburangare bukakukurwamo ubwo ikora muri mémoire d'enregistrement no muri motricité volontaire nuvuga ngo mu muntu habaho gufata ariko urabona ko bitewe nuko abantu bamaze kwangirika abafata mu mutwe nibo bake bashobora kwibuka ibyo babakoreye ariko ntibibuke ibyo bakoze nangwa se ibintu byiza ukabona harimo uburangare bwo kudakurikirana abantu bakabaho batyo mu byukuri bata ukababwira ngo mwize biki twize ese ni biki mwize simbiza ariko twize mwaherese hehe muri rusange ukumva umuntu atari kwibuka mwaba muri kwiga ukabona ari kureba hirya no hino rero kumenya gukurikirana neza ibintu reka nongere mbabwire nti ibi birafasha cyane ayama ububuki buvanzwe na soya bugira icyo bumarira wabukoresheje ni nayo mpamvu rero ku bantu babaye imbata z'isukari nubwo tutari buvuga ibyayo none ahangaha ndagira ngo muramutse muhinduye mukerekeza mu by'ukuri mubuki burahenze birumvikana ubushobozi bubigeraho nabwo buragoye mu by'ukuri reka buri muntu wese azirikane ko ubuki yabuvanze n'ibito babwiye sibyo gusa wenda reka mvuge n'indi makanya gatoya iyo ivanze n'ubuki iki kumarira ariko mubanje kumenya n'akamaro kayo rero reka mvuge ndi iyi ndimu wayirya muri salade wa mutobe wayo nibura wa uyikasuka kamurira mu mazi reka banze mvuga ibyayo byiza noneho tuyivanze n'ubuki nabyo icyo yatumarira ubundi kugera ku musozo kuba duteze amatwi indimu irakungahaye muri vitamine C imara intege nke mu bantu itunganya amaraso yongerera umubiri kwirwanaho imbaraga zayo za vitamine A ziba mu bishishwa ni inshuti y'umwijima ituma imyanya inoza ibyo kurya ikora neza itera igikuriro kandi ikiza rubaga impande irinda kuribwa mu gifu ni byiza kuyirya umaze kurya amavuta kuko ikihutirwa mu mubiri kuko yihutirwa mu mubiri yica imyanda ivura igifu yica ututuyoka duke twa duto dute dutara abana kwishima mu kibuno inzoka bita ogzire ikenewe kubakunda gutura imibe no kuruka n'abahora n'abantu bahora bakeneye kurya yica imyanda itera gapfura
n'indwa n'uburwayi bw'imvura ya tiroide agatobe gake cyane gashikayo gashizwe mu byo kurya kagarura ibyari byazimiye itunganya amazi tunywa ndetse ikabuza izindi mbuto kwangirika indimu nziza nini ufata igisate kimwe cyayo ukayikamurira mu mazi yuzuye ikirahuri noneho ugashyiramo ikiyiko cy'ubuki noneho mu by'ukuri ukanywa iyo dusomye rero mu kamaro k'iyi ndimu inzimu nziza ziboneka hagati y'ukwezi kwa cyenda n'ukwezi kwa kane nicyo gihe cyane cyane ubona umwero wazo wiyongereye rero amazi yayo akazu yaze iyo ashize wavanze n'indimu ukayanywa buri gitondo nibura iminsi icyenda mu by'ukuri bikugirira akamaro ku mpyiko kumara ku gifu ku mwijima ku bwonko n'izindi ngingo reka mbabwire nti bavandimwe bwoko bw'Imana ngaho muje mureba ibyabagirira akamaro rega burya turi mu isi by'ukuri namwe abareba aho duhagaze umuntu yamaze kwangirika iyo ubwonko bwangiritse impagarika nayo irangirika buryo umuntu aba muzima ari uko afite ubwonko buzima umuntu ashobora kubaho yambaye neza afite ifaranga afite ubwenge wenda yige mu bumenyi nibyo mvuga akaba afite ubumenyi ariko iyo ubwonko bwari bubi ashobora kuba umugome yakora inama mbi yaba umunyarugomo ibyo byose iyo tubifatanije no kubaha Imana dukoresheje ibyaremwe zimwe mu ndwara zatubayeho karande zirakira noneho ibyabaga bitubangamiye mu mitekerereze bikagenda bikurwamo kuko kubaha Imana abantu bakeneye kuyubaha bakeneye amagara mazima iyo bafite amagara mazima bashobora gufata mu mutwe bashobora kureba kure bakabaho batari ikibazo ubwo ari igisubizo mu isi reka nje namwe abaduteze amatwi twemerere Imana ibyo yaduhaye byatugirira akamaro duhite mu ibyiza natwe turushaho kuba beza tukoresha ibyatugirira akamaro kugira ngo natwe tubingire akamaro erega burya turi ibyo turya dushobora kubaho ariko imiterere yacu isa n'ibyo dukunda kwishyiramo reka rero ububuki ntabwo twaburya bwonyine ngo tubuhorere tubuvange n'ibi ngibi nubwo hari ibindi mu by'ukuri tutavuze igihe nikibitwemerera tuzakomeza kubibabwira reka Imana yo mu ijuru idukunda yaduhitiyemo ibyiza natwe tuyemerere reka nitwe tubifite mu nyungu kurenza Imana kuko iyo urwaye ntabwo ari yiribwa iyo ukoze amahano siyo bahana ahubwo inama zayo nizo z'ubwenge soreze mu gitabo cy'umubwiriza nibice birindwi n'aya magambo akurikira ari ku murongo wa cumi n'umwe na cumi na kabiri amagambo yavuzwe n'umunyabwenge witwa Salomo haranditse ngo ubwenge buhwanije ubwiza nk'iby'umuntu arazwe ndetse urushaho kubonerera abakireba izuba kuko ubwenge ari ubwugamo nk'uko ifeza ari ubwugamo ariko umumaro wo kumenya n'uyu ni uko ubwenge burinda ubugingo bw'ubufite reka natwe buturinde ubwo twamenye ubu bwenge butube murakoze nitwa Mugunga Pierre nanjye ndi umubwiriza butumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi akaba muri uyu mwanya tugiye kwigira hamwe ibyigisho birebana n'ubuzima ariko cyane cyane insanganyamatsiko iratubwira ngo akamaro k'ubuki data wa twese dukunda cyane uri mu ijuru ryera wishimiye umwanya uduhaye tugiye kuganirira na bene data n'abashiki bacu hirya no hino batwumva ijambo ryawe izina ryawe ryera rihimbazwe amen tugusabye rero kutuba bugufi kugira ngo mu byo tugiye kuganira bibashe kutugirira akamaro nimureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa